Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye The Future TV nk'uko bisanzwe ngendera Jean Marc Ruti ikinzanye nka banagira ngo mbanze mbifurize kugubwa neza aho muri hirya no hino ndizera ko abatamerewe neza kandi muza kugubwa neza kuko burya bucya bucyana yandi ntimwihebe bakunze ba The Future TV rero nagira ngo mbibutse gatoya ikintu umuvugizi wari baherutse kutuganirira mu minsi yashize aho yagarutse ku kintu cy'abantu bakoresha nabi imbuga nkoranyambaga bagashorwamo amafaranga n'interamwe ndetse n'ibigarasha kugira ngo batambutse amagambo mabi yuzuyemo urwango batambutse amagambo yuzuyemo gusebya no guharabika leta batambutse amagambo arimo gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi ngira ngo nkuko mubona hano Karasira murabizi ko ibyo bintu byamugaragayeho cyane murabizi ko ubwo yatabwaga no muri yombi yafatanywe amafaranga asaga miliyoni zirenga 30 mu rugo iwe yahabwaga muri ubwo buryo kugira ngo atambutse ibyo bintu biganiro bigayitse ngira ngo abaze Agnesi ngira ngo murabyibuka Agnesi muramwibuka ko no mu rubanza rwa Rusesa bagena abakunzi ba The Future TV murabyibuka ko no mu rubanza rwa Rusesa bagena hatambutsemo humvikanyemo ko ari mu bahohererejwe amafaranga na Rusesa bagina ayo mafaranga akaba ari ayo kwifashisha mu kwamamaza ibikorwa by'iterabwoba kwamamaza ubugome bw'uyu muheza nguni ngo ni Rusesa bagina ubu ngubu uri kuryozwa ibyaha by'iterabwoba ndetse no kwangisha abaturage leta nk'uko Agnesi yakunze kubigaragaramo igihe kinini bacyuma murabizi ko babigaragayemo igihe kinini barashidi ibyo bakoraga murabizi ibyo bicahaga noneho arambyemo byo murabizi bikomeye cyane ngira ngo ibyo bintu byakunze kugaragara cyane ku bantu bakoresha YouTube ko bashorwamo amafaranga bagatambutsa amagambo mabi amagambo yo gusebya no guharabika ndetse bakibanda no mu gupfobya jenoside yakorewe abatutsi ibintu byamaganywe kenshi kandi n'ubu bicyamaganwa kuko murabizi ibyo bicahagahirirwamo n'ubu ngubu murabizi ko adahwema kugoreka amateka kugira ngo ayobye abantu ariko amahirwe n'uko byavumbuwe tukaba tubibona ndetse tukabivugiriza n'induru kandi ntituzohema kubivugiriza induru bakunzi ba The Future TV rero nyuma yuko aba bantu ayo mafaranga bagendaga boherereza aba baheza nguni akenshi wasangaga bayigeza kuri za mobile money ku matelefone muri za word limit muri ibyo bitanga cyangwa se ugasanga barayanyuza kuri ku makaunti yabo muri kuri za konti zabo ayo matransaksiyo rero akaba yaragendaga agaragara kuko kunyuza amafaranga gukora amafaranga mu gihugu runaka yoherezwa kuri konti y'umuntu mu Rwanda ibyo n'amatransaksiyo agaragara iyo bikurikiranywe biraboneka iyo hakozwe iperereza biraboneka yaciye ku miyoboro ya interineti ya telefone nabyo bikurikiranywe biragaragara nyuma y'uko babonye rero ko uko guhererekanya amafaranga yanduye yo kugira ngo bakore amabi bitangiye kugaragara hari umuntu twahuye bakunze ba The Future TV ukora muri ambasade y'Ababiligi akaba twaganiriye akaza kumbwira uburyo bushyashya aba baheza nguni bavumbuye cyangwa se bushyashya batangije bwo koherereza aba baheza nguni amafaranga kugira ngo bakomeze gukora aya mahano yabo bakora hano ku mbuga nkoranyambaga uwo muvuno rero nawo mushyashya batangije niwo nagira ngo mbasangize bakunzi ba The Future TV mwumve uburyo bushyashya baduye bwo kohererezanya amafaranga kugira ngo bitazajya bigaragara ko hari amafaranga aturuka muri ibyo bihugu byo hanze aje ari guhabwa abaheza nguni ba hano mu Rwanda kugira ngo bakomeze gutambutsa ibyo bintu bibi urwango ibyo bintu birimo gupfobya no guhakana jenoside ndetse n'ibyo biganiro bisebya leta ayo mafaranga rero ngo asigaye atambutswa te bakunzi ba The Future TV umugabo twaganiriye wo muri ambasade ukora muri ambasade y'Ububiligi yambwiye ko ngo umuvuno mushyashya izi nterahamwe n'ibigarasha bisigaye bikoresha ngira ngo muranabizi ko ibyinshi biba hariya mu Bubiligi murabizi bya Jumbo Iceberg ririya tsinda ry'abana bakomoka ku bajenosideri murabizi ko FDI inkingi ariyo aho ifite urebye ifite amashami cyangwa icyicaro gikuru kiri hariya mu Bubiligi abo bose rero bari aho ngaho ngo niho amafaranga ukuntu bayohereza ngo basigaye bayatransfera muri za ambasade zabo hano mu Rwanda bayohereza muri ambasade
maze bakabwira abo baheza nguni bakajya kuyashaka muri ambasade bakayasangayo bakavuga ko hari kuriye bohererejwe n'umuntu mu Bubiligi iri muri ambasade bakagenda bagafata ayo mafaranga mu ambasade aho ngaho murumva ko nta hantu nta trace ayo mafaranga bafite ku buryo abantu bazamenya ngo uyu muntu abantu bamukoresha bamuhemba bate bamuha amafaranga gute yarambwiye ati hano ubu ngubu dufite amafaranga menshi yoherejwe na za nizo za bitwa barwarinda dufite amafaranga yoherejwe na ba Simpunga dufite amafaranga yoherejwe na ba Placide Kayumba dufite yoherejwe na ba Ruhumuza yoherejwe abantu hano mu Rwanda ayo mafaranga rero akaba ariyo yifashishwa n'aba bantu bo ku mbuga nkoranyambaga niyo bifashisha mu kubiba urwango mu gukwiza ibihuha mu kugoreka amateka no kuharabika leta ngira ngo murumva uwo muvuno bahinduye ko amafaranga basigaye bayacisha mu ambasade noneho bakabwira aba baheza nguni bakajya kuyasanga muri ambasade ubundi buryo uyu muvandimwe yambwiye yansobanuriye basigaye boherezamo amafaranga ngo basigaye bacunga niba hari basigaye bacunga umuntu uje hano mu Rwanda umuntu udafite icyo yikeka cyangwa se icyo yishinja bakamutuma bati rero wowe ugiye mu Rwanda aya mafaranga yafate uzayaduhera umuntu witwa Bicahaga bakamuha nimero ati nugera mu Rwanda I Kigali uzamuhamagare uyamushyikirize ubwo nibwo buryo rero bubiri bavumbuye bushyashya bakoresha mu kohererezanya amafaranga amafaranga yanduye amafaranga asa nabi amafaranga y'umwanda yo kuza gukora amabi bifashishije izo mbuga nkoranyambaga nkaba nagira ngo rero tuvumbure tugaragaze uwo muvuno mushyashya bazanyeho kukohererezanya ayo mafaranga yanduye kandi bakunze ba The Future TV twibutse aba baheza nguni ko ari guhera kuri ba Karasira guhera kuri ba Idamange bahawe kuri ayo mafaranga guhera kuri ba Karasira tukajya kuri ba Cyuma tukajya kuri ba Rashid ngira ngo murabizi ko ayo mafaranga nta n'icyo yabamariye kuko ubu ngubu baraho bari mu munyururu barimo bararyora amafuti mwabakoresheje imiryango yabo ubu ngubu bibayeho nabi kubera ko idafite abayitaho kubera iki kubera ko mwabashukishije amafaranga mukabatuma aho mutinya kwa kumwe bagenzi bigoryi babituma aho bitinya bakunze ba The Future TV rero n'abandi nabwo babicahaga mu mukiri kurya aya mafaranga yanduye dore mwashoyemo n'abana noneho aba bana ba Rashid mwabashoye mu mafaranga musigaye mubakoresha amabi ariko nabo ndagira ngo mbibutse ko aya mafaranga mushobora kuzafungwa mukajya kuryora ibyo babakoresha bibi mutayariyeho nimushaka rero musubiza agatima impembero mwitandukanye n'aya mafaranga yanduye kuko ikintu nta na kimwe amara usibye kubaganisha imageragere kubaganisha mu munyururu kubaganisha kuryora ibyo babakoresha kuko burya ngo aho utinya uhatuma ikigoryi mwikwemera kuba ibigoryi kandi nabyemera mukakomeza kuba ibigoryi ntimurebere ku rugero rwa bamwe bariye kuri ayo mafaranga ukuntu aho yabaganishije namwe niho muzagana kandi amategeko azabagonga kandi amategeko nta mpuhwe agira nta nubwo agenekereza azabaha ibyo mukwiye guhabwa ngendero Jean Marc Ruti iyi ni The Future TV subscribe yanyu ni ingenzi.